None se umuha se nka big fish? Ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye. Ikibazo nta nyashi mfite, nta kintu. None se ngo muhagurukira angahe se? Bene. 20 murigaburira cyangwa? Ibyo bireba urabuhashye. Mwakihanganye rwose, tureka kwica. Ngo 20. Ah, 20 ni amaturo angahe? Imwe. Sawa, reka turebe. Amahitamo wowe, hitamo wowe ushaka. Ikibazo ndikubona mwese ndabajyana ahantu. Ubwo ufite 60,000 tujyane. Ntarebe, tugende mwese. Basore banjye, twagiye mu kazi. Baza nanjye, baza. Kuramo, kuramo, kuramo. None uyu ni wanjye, uyu ni wanjye, uyu ni wanjye. Nanagize ngiye kwiga, ngiye avunika nk'igihe. Akinyuma. Akinyuma. Kiza n'ibi nibyo. Ariko mbarunga ikintu. Umva se, za nzembe tujya dukoresha ku bantu banza kutwishyura mwazizanye. Mfite 5. Oya, mfite 7. Twishyure, muyaduke, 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 muyaduke. Icara, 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 muyaduke. Icara, muyaduke, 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 muyaduke. Muyaduke. Ni amafaranga mfite rwose. Umva nyine, turabaha zino radiyo. Umva sasa. Radiyo ni mu Akira, ikorere. Muyaduke. Mwakire, mugende wabazanye wenda mumbabarire mugende koko. Mwatwishyuye se? Watuzanye ngo dukora iki? Twishyure. Murabyemeye mwampaye. Muyaduhe, nyikate. Inyukata, inyukata. Munyishyure cyangwa nyikate, munyishyure cyangwa nyikate. Uwo mushatse kungata igitsina ate ntanayishiramo. Nyikate, munyishyure cyangwa nyikate.